Urashaka iki? Ubundi uyu mukobwa ngiye sinakivanga no mu ntambara ze. Niba nagukubita, ni wowe uteje ibibazo. Kubita kandi. Wakibeshye se? Uyu mudamu arakujwibura. Uyu mudamu ureba igare afite, arakujwibura. Ibyo biramureba, igare se niryo ari kubita? Abaye nka data. Sinivanga mu ntambara zanjye, sinivanga mu ntambara zanjye. Ntaho mvuye. Uyu mudamu nagushyikira akagukamata, uraburana iki? Wakitahiye. Mbabarira. Imbere. Wambabarira ukitahira. Ubahane, ubahane. Wambabarira ukitahira, ukazagaruka umugabo ahari. Yo sinanagushaka ahangaha. Wambabariye wa mukobwa, wambabariye wa mukobwa. Imbere y'umuryango. Mbabarira wirwa n'uyu mbabarira wirwa n'uyu mubyeyi mu rugo. Mbabarira, mbabarira, mbabarira wirwa n'uyu mubyeyi. Mbabarira, mbabarira igende, mbabarira igende. Ntabwo wari kuhaguze mama yari tukamuhamagara. Niwe wagutegera arakubwira ngo genda ujye mu rugo, ngo umugore arahari. Mada, iyo umuntu ashaka kubwira umuntu ibintu neza, abimubwira amureba. Ii, nuko niwe wabonye se cyangwa ni njye? Wowe wabuze ukuntu Wewe niwe mwabonana. njye washakaga kubibwira. Mwese kanywere. Nta nubwo wenda. Yamuhamagaye None se, bakabonana, bagahora atari iwawe. Muhamagare, muhamagare, ariko umvire mu rugo n'ubundi mujya guhura rero. Niba Mwateraniye. bikubabaje wowe, ukaba wumva ko ubabajwe no kuba ndi mu rugo rwawe, Mada. Wambabara. We. Reba guteza akavuyo mu baturanyi, sibyo? Reba guteza akavuyo mu baturanyi. Ushaka ahantu uba wikinze. Mada, Umva, twubahane. umva, umva. Twubahane, twubahane. Mvira imbere y'urugo. Baragufunga. Ntago mpava. Urugo rw'abandi, guteza imidugararo, baragufunga. Ndakubwiye ngo mvira imbere y'umuryango. Ntaho mvuye. Kubera iki se? Ntaho mvuye. Wambabariye ko utanzamura isukari. Up Rwandan people, it's your boy Bogan Ramashtukura believe one man Kragas free from country Rwanda but I live in Africa. Bombo clat, ndabasuhuje, ndabaramukije abantu wenda bari hirya hepfo, mu majyaruguru, amajyepfo, urasirazuba, uburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali, aba diaspora. Ndababwiye ati what's up, bimeze bite, amakuru yanyu? Tumaze iminsi tutabonana. Uyu munsi noneho ndababwiye ati ubu ngubu ndi ahantu bita mu Gashyekero. Umwe muntu bita Blaise, ngo umugore ari kurwana, bari bamagira Fred Didier, muramuzi, mumenyereye, n'umunyamakuru kuri Muca TV Show, ariko ntabwo abashije kuboneka, aranyohereje. Cameraman, mbabarira, ndakwinginze twihute, kuko bambwiye ko intambara hano yakamejeje. Ikintu nabasaba, mukore subscribe, comment, share, like, kugira ngo munyereke ko muri kumwe nanjye, nkomeze mbatemo ibiganiro bihagije, amakuru ari kubera mu makaritsiye. Ubu ngubu twageze ahantu bita mu Gashyekero. Abana, bite? Cameraman, ngwino, ngwino. Ntabwo naremereje intambara, ahubwo nuko ushaka kubiremereza, madamu. None se urashaka iki? Shaka umugabo wawe. Ushaka umugabo wawe, ushaka umugabo w'uyu. None se umugabo ushaka ubundi ni uwande? Hari icyo nkubaza. Okay, tubyoroshye, ngaho nshaka umugabo wawe. Ushaka umugabo wanjye? Yego. Nta nimero Amushaka yigira? nkande se ahubwo? Nta nimero yigira? Nimero ye ntabwo byari ngombwa ko None se umugabo wanjye ubundi umushaka nkande? Urimo ideni ese? Murakorana mu kazi? Ubundi uramushakira iki? Okay, ndumva waremereje ibintu, wabigize intambara. Ikinzanye gushaka umugabo wawe ni uko njye kumubwira ko mutwitiye. Ariko koko Ariko narumiwe. Abakobwa b'iki gihe barimarika pe. Uramutwitiye? Ii, nuko ma Cyane. Ariko we. None se umugabo wawe ari kuvuga ko we wamuteye inda? Ah, ntago mbizi, mubaze, sinzi abayimutereye. None se Sinzi umugabo ibyabo. baguteye inda? Madamu, ngende uvana n'ubusobanuro mfite kuguha. Nakubwiye ko nshaka umugabo wawe kuko Muhamagare. Nese yamuhamagaye ubundi nta nimero z'umugabo w'uyu nguyu Uje ugira? kumureba se utazi ahari? Ahari kandi nahageze. Ariko ye. Nese uje kureba umuntu mutavuganye? Se hano muhamagare. Madamu, nakubwiye ko nshaka umugabo wawe. Nese umugabo wawe I, oya, nkuneze. kankubaze nge Nibitaba oya. kuneza, sura Madari, reka nkubaze, uyu mudamu, uriya mukobwa uramuzi? Ndamuzi. Ni iki cy'umugabo wawe se? Ndamuzi, ni yari habararye, uyu nguyu ni wari wansenyeye urugo. None ari kuza avuga ngo Ii, Imana ishimwe ko ubizi ko nari habararye. Nuko ruragarutse. Ndagarutse. Nese wowe bagutereye inda ye kandi wari harabarye ngo Inda byararangiye? yayigutereye hano, yayigutereye hano. Amakuru yose urayazi, madamu, wikubashishwe byose. Ntabyo nzi, byanjye ntabyo nzi jyewe. Njyewe Nta nubwo ari na ngombwa kubimenya, kuko n'ubundi we Ntabyo ambwiye ko agutenda, ahubwo reka nkubwire noneho aho bigeze. Umva. Ii, noneho nkumenereho ukuriragaho ukuntu Cyane rwose. Wa yewe, reka nkubwire, ugenda aho yayigutereye ariwe ujya kumushakira. Nese wowe bagutereye inda ye? Aho banereye ni ngombwa cyangwa ikibazo ni inda? Nuse uje hano gukora iki? Icyo ngiye gukora ntabwo kikureba kandi Ku ntakikubwira. Mana yanjye, ariko Mana yanjye. Njyewe sinzi ikintu nshaka ubundi wa mukobwa we. Nta kintu na kimwe ngushaka njye. None se urashaka iki? Wari umugabo cyangwa uri umugore? Nese igihamya cyo Umugore ko nyine. umugabo yamutenda ni iki wundi? Ntacyo nzi. Ubundi yawe cyo ko wagutenda kiri ko umunani ufite. Muri mwese, muri abo ngabo mwese, ninde bireba muri mwebwe? Ari wowe, ari n'uyu nguyu, wo bireba ninde? Nyine kubera ko bitandeba. Erega wateye umudamu w'abandi mu rugo, uri kumushinja ngo baguteye inda umugabo we. Naguteye- Igihamya ni iki? Nakubwiye ngo ari wowe, ari n'uyu nguyu wantenda, muri mwebwe ngomba kubibwira bireba. Nese waguteye inda we kadahari, ubundi urabigenza? Uwo niwe nshaka rero. Pfira mu rugo, jya gushaka umugabo waguteye inda. Umva madamu. Nese wowe bajya gura baterana amademu, bahamagaye bakajya Njye se kwa ndabizi sha. Uyu mukobwa uza ahantu yangeze, yansubije. Noneho uri kurega. Oya, Bibere. tuvugira Abanyarwanda, tujye Bibere. duca impaka. Umugabo yaguteye inda, nta nimero zifite ngo umuhamagare? Ahubwo se wowe uje uvuye he? Uje uvuye? Reka mbanze nkubwire, nawe wabonye nza nabyoroheje, nigize akana keza. Iye, noneho ndavuye ngo nshaka umugabo wawe. Ahangaha uri ntabwo ndi buhave. Umukobwa mwiza witeje inda Reka nkwereke. ku bagabo bafite Zana telefone duhamagare umugabo we. Abagabo bafite abagore b'isezerano, ariko nta mugabo wawe uramuzi. Niyo namumenya. Ahangaha uri narahabanje. Ariko se, Madamu. Ubundi urabyibuka cya gihe? Ndabyibuka Kuki cyane wamuharaye, rwose. ukamuharara, ukamuharara, akakuvaho akagaruka iwanjye? Nese we bagiye kugutera inda umugabo ufite umugore mu biki? Umvire mu rugo. Ko nshaka rw'indaya, genda. Yaramaraye agaruka iwawe, nuko naguhaye agahenge nkagenda. Yose yagutse ureba he? Ukeka ko yancitse se? Ukeka ko yancitse? Aho twahuriraga se urahazi? Wambabarira ukamvira mu rugo. Ntabwo mpava. Eh? Ntabwo None se wumva nkubwire, Uje sister. kuremereza Oya, intambara si hano? obeton sister, kamubwire wahamagaye uwo mugabo waguteye inda Namuhamagara. mukavuga. Nawe mbabarira, aha ndamuhamagara iki kandi aho atuye mazi? Nese hatuye kadari? Usanga aziritsemo. Usanze yarimutse se? Ntawe uhari. Yarimutse? Ntawe uhari. Kandi mbizi neza ko ahari. Uyu urabizi ko ari umugore we se? Ibyo kuba umugore cyangwa kuba utaba umugore ntabwo bindeba. Nese yagiye kukugera gutera inda, nawe uzi ko umugabo afite umugore, uri kuvuga ngo umugabo waramuzi, uri mubi. Umva, ibyo nawe ntabwo bikureba. Uwashaka imitungo. Urayifite se madamu? Urayifite? Irahari. Niba ihari rero tugomba kuyigabana, kuko waramubyariye nawe nenda kumubyarira cyane. Nese ubundi kamubaza, Arebe uwo n'umugabo. mugabo arabizi ko umutwitiye? Nibyo nari nje kumubwira. Wabuze uburyo umuhamagara se? Ntabyo kumuhamagara ko aho atuye ndahazi. Wakubwira mukobwa, wampa amahoro ukandekera urugo. Nayo nguhaye. Genda Nta nako ujye sinanayakwimye, kuko we nta nicyo tuvugana nawe. Windwaza umutwe, windwaza umutwe. Ikigaragara cyo umudamu yakorega bakagufunga wamuteye mu rugo rwe. Kirungurira, mbabarira. Kumutesha umutwe. Umvire mu rugo. None se wangirira neza wajya kumwereka aho baregera niba atahazi? Ntabwo inzira uyizi. Umva madamu. Ubundi ntabwo inzira. Twubahane. Nakubwiye igira urugo. Twubahane. Ah. Utabona naje nabaye mwana mwiza. Wamaze n'ushaka ube mubi. Umva, utagira ngo kuba ntwite byambuza kugusekura. Iki se? Ngaho bikore. Nawe ateruye umwana, kandi uyu mwana si uwo mugabo wawe. Ngaho nyumvira nawe. Ibyo byo kuba uwo mwana ari uwo mugabo wawe, kurwana ibyo nawe. Ntabwo bindeba. Mbere mbira mu rugo. Ntaho mvuye. Sawa, none ngaho tera intebe wicare. Mu agatebe utegereze umugabo. Muhaye najya ajya kuzana iwe mu rugo, cyangwa agenda ari uwo mugabo amusange iwe mu rugo. Arega waraje, Ariko ubundi wa mukobwa we, waratuje, ubundi waratuye, ubundi wabaye iki? Ase ubundi uwo mugabo nta nimero zufite? Ntawakuntumyeho. Nta nimero zufite? Ntawakuntumyeho. Urashaka iki nyine? Ko aricyo nkubaza. Genda ujye kureba umugabo, cyangwa ufate telefone umuhamagare. Muhamagare. Ubundi muhamagare. Ahubwo se Oya, kankwereke, namuhamagare duce impaka. Ko numva ari wowe byababaje. Muhamagare duce impaka. Yewe, waje kunteza urusaku kandi ndatuje. Umva mbanze nkubwire, ko numva ari wowe byababaje kuba naje kureba umugabo None wawe. se? Wowe byababaje wafashe telefone ukamuhamagara. Ntawe mpamagaye. Ntawe uhamagaye? Ntawe mpamagaye. Nanjye Kuko rero ntawe mpamagaye, kuko aho atuye ndahazi. Sawa nyine, ubwo nyine mutegereze. Ndamutegereza. Icyo nzi cyo, ahubwo urashaka yuko biba bibi. Biba bibi. Reka tubitegereze Mwiza tubirebe. kuntereza akavuye mu rugo, genda Nta ujye kavuyo kushaka nateje. telefone umuhamagare. Usibye ishyari ry'abagore, nta kavuyo nagutereje mu rugo. Ngiye nshaka umugabo wawe. Ese ubundi washatse umugabo? Ese ubundi uwo mugabo wamuhamagaye ukamubwira ko yaguteye inda bigakemuka? Ko numva ari mwebwe byababaje kuba mwamuhamagara Nese uyu mudamu niwe waguteye Uza inda? kubimbaza. None se njyewe ubundi mudamu ndamushaka? Nese umugabo ushaka kadahari? Kuba adahari, hatuye nahabonye. None niba mwebwe mwumva ko umugabo adahari, kuki byabaremereje, byabavunye, mwagiye mukandeka? Ariko nawe Yewe wahamagara rwose. umugabo wawe Ntawe ukamubaza mpamagaye. ko yaba yarigeze Oya. agirana Ehe. imishyikirano n'uyu Ararinda mukobwa. abaze se, abaze. Ibyabo Ararinda. ndabizi, namveho. Arabizi. Namvire mu rugo, ngiye simushaka None hano. se usanze atwite, Simushaka umugabo hano, akaba niba ari uburozi uzanye bwo kongera kundogera umugabo, subizayo. Bamuroze kera. Ubu nusanga umugabo wawe afite undi mugore umutwitiye? Cyagiye wambwiraga ngo iki? Ngo waramuroze, ngo waragize ute, ngo wagize ute, yewe uzongere umurogo. Yaragarutse, ubu uricaye uratuje, uzi ko Nese yagarutse. uyu Cyane. mukobwa ni umurozi? Ameze neza. Araroga. Ni umurozi. Mm. Oh my God. None se ubwo niba Muko uraroga? Araroga. Wowe uraruka. Ndamaze. Wari waramuroze. Ubu wageze aho uraga umugabo w'abandi, none uzanye ibintu by'inda. Njye nta n'inda mbona ufite. Banyarwanda, mundebere uyu mukobwa, mundebere ngo uyu mukobwa aratwite. Bagutenza. Mundebere. Cyane. Wajya ukazishyiraho. Cyane. Ngo zishyira inda, ndabayobewe iwe. Nuko ese ubwo witeje inda kugira ngo bigende bite muko? Washakaga iki hano muri uru rugo? Ntabwo bikureba. Ii, Ntabwo ayiwe, bikureba. Ubundi iyo nda urabizi neza ko ari iyo mugabo, ko uyu mugabo ari gushinja kuri Iyo iyi ndaya. urebye ubona ashamaje. Arashamaje. Cyane. Iyo adashamaje ntabwo uba umwirukaho. Arashamaje. Ibyo wikirirwa ubitindaho, madange. Ntabyo ntindaho, ujye mvira mu rugo. Ntaho mvuye. Eh, sawa nyine, mu kanya gato uraje urabona ibikorwa. Ntaho urazana iki? Urazana iki? Ubwo rero kaje kitwa Ugiye kongera umbwire ko ugiye kongera gusenga se? Nasenga, nasenze cya gihe. Eh, none se urashaka iki? Ariko uyu mukobwa ntabwo aba yabyutse ngo azi iwawe adatwite. Uyu mukobwa ni indaya, ndamuzi. Yaba atwite, nta nubwo nanemera ko atwise uyu mugabo wanjye, uko arahinduranya abagabo, arahinduranya. None se umugabo wanjye nyuma yo kuva iwawe Wabyemezwa njyewe n'iki? mvaho we nankoraho. Wabyemezwa n'iki? Mvaho. Ariko uyu mukobwa ashobora kubona ari kuzana amanyanga. Nta kuri afite. None se niba ubushize barakwirukanye hano bavuga ngo uri umurozi, wowe wageze aho ujya kuryama n'uriya mugabo mu Uyu biki? ntiwamenya ibyo akoresha we. Ahangaha warahanyirukanye cyangwa ahangaha wahashye ariko mpavuye? Ese wavanywe n'iki? Wahavanywe n'iki? Ntabwo N'amahoro. wasize umugabo wanjye. Nuko nashakaga amahoro, madamu. Ese amahoro ubugaruye amahoro? Wayaburiye iki? Ubugaruye amahoro? Ngewe nkeneye amahoro ariko. Ubu se uyu mudamu ko musanze iwe, ubu muzaniye amahoro? Ngewe nkeneye umugabo, ubundi umudamu sinanamukeneye. Njyewe Ese umugabo kadahari? Rero Namuhamagare? kuza umbaza umugabo. Wese wamuhamagaye ko ari waje kumureba. Mwateraniye iyo nda, hanyuma Impamvu naje mbaza umugabo nuko ariwe nshaka, ubundi we singushaka. Sinzi n'ibibazo ufite ari iby'iki. Noneho reka nigendere. Wagiye mu nzu yawe Ubwo ukarya, utegereze umugabo. ukaryama, Utegereze ugatuza, umugabo ukamera neza. aze mubivuganeho. Nyine nshaka umugabo wanjye, singushaka. Shaka ahantu nawe, ushaka ahantu uba wikinze. Madamu. Umva, umva, umva. Twubahane, twubahane. Mbiri imbere y'urugo. Baragufunga. Ntago mpava. Urugo rw'abandi, guteza imidugararo, baragufunga. Ndakubwiye ngo mvira imbere y'umuryango. Ntaho mvuye. Kubera iki se? Ntaho mvuye. Wambabariye ko utanzamura isukari, mvira imbere y'umuryango. Nanjye mbabarira ahubwo utanzamurira kamere. Iki se uzana kamere hano? Kamere, isukari. Ngaha ni iwawe. Kuba ari iwawe, ntabwo ndi mu nzu yawe, ndi hanze. Noneho ufite Kandi ikindi, uburenganzira. twubahane cyane. Ujye kurega. Ahubwo iyo byababaje jya kurega. Ariko se Ntabwo najya ubundi kurega tureke no njyewe. gutinda mu magambo, dushake telefone duhamagare umugabo aze biki. Nimuyishaka nyine mumuhamagare. Ariko niwe wakwiye kuyishaka, niyo nimero ze Uyu mfite. nguyu ntabwo yagombye kuza Najya Nimero ze urazizi? Aha tuye ndahazi, nahabonye. Muhamagare nyine. Muhamagara mubaza Mbese iki? umuhamagaye ntabwo mwakumvikana? We wumva ko ababajwe nuko naje kureba umugabo we kandi musanze mu rugo rwe, nahamagara umugabo we. Njye nta n'ikindi. Ngiye kuko nshaka umugabo wawe, we n'ubundi sinanagukeneye. None se urambaza iki? Wari uje hano gukora iki? Njye nta n'icyo nakubajije, ntacyo nakubajije. Kandi wabonye nakubashye, buri siko buriya nakubashye. Nanjye nakubashye, Aha madamu. ngaha wanteye iwanjye. Nanjye nakubashye. Njyewe nakubashye pe. Nanjye nakubashye. None se urashaka iki? Ntacyo nshaka, ariko Ngaho ngiye noneho kitari niba n'umugabo wawe. wowe wanyubashye. Sinakubwiye ngo Njyewe ungaburire. nyubashye. Okay, kanywere. Nakwemereye. Tujye dukunda ubworoherane. None Mada, arashaka iki? ihangane tuhamagare umugabo wawe azabonane n'uyu muvandimwe, ariko gukomeza kuguteraho amagambo. Nimumuhamagare, njye nta mwanya mfite. Ibitoroki muri Umukobwa ajya neza uko atanakiba muri iki gihugu. Uyu mukobwa mushaka wamuzanye kuva Ahubwo kera. nagerageje Kuva kunteza kera. umuriro. Njya guteza umuriro? Nta muriro nageze nze kuguteza, madamu. None se ushaka iki? Ase muko, ubu koko kuza mu rugo rw'abandi aya masaha muri kino gitondo, uje kugerekaho umugabo inda, iyo umuhamagara? Ese ubundi Ni iki? ndaya wamenya ari ibiki? Ariko se Ubundi se uri shoka uwo mugabo uri gushinja inda ariye? Ahubwo se ko numva mwese mwabigize ikibazo, mwahamagaye uwo mugabo? Nese wowe waje kumureba ko wamuhamagaye? Njyewe naje kumureba ko hatuye amazi. Wamuhamagaye akubwira yuko ari hano mu Ari ahari. Uwo mugabo ashobora gusa yaranagiye hanze. Wamuhamagaye Aho arakubwira ngo ndi yagiye mu rugo. Mada, aho yagiye ntabwo handeba. None se Ikizima ni uko wambara mu mahoro yuzuye. Ntayo nguhaye. Nako sinigeze nanayakwima, ntabwo. Nese wamuhaye amahoro kumutera mu rugo rwe? Ntabwo namuteye mu Umugabo rugo. ushaka ntawuhari. Iyo umuntu uje kumureba ugasanga ntabwo ahari, urihangana. Ukanakomeza ariko. Ukagaruka ubuta cyangwa ukamuhamagara. Ukanakomeza ariko izo Iyo mpuhwe. Ukanakomeza. Iyo ushaka ko nkomeza. Uje mu rugo rwawe rero, birumvikana uje kureba umugabo wawe. Nese ubundi urifuza iki? Ushaka agira abagore babiri? Ushaka kuza ngo tubane hano akurerere iyo nda yawe, numva umubeshyera, ushaka kugira ngo Ese ubundi bigende turetse bite? ko Ni iki uratwite kikwemeza ko Ushaka se ko Uratwite? bakugurira inzu? Ese wowe urashaka kumenya iki kirenze ku byo navuze? Nabaze ko bisanzwe. Wamenye Ariko buriya rero. Rero akamenyero ni kabi. Ni kabi, ntabyo wari uzi. Kamubwire nge kudakubita Reka nze nkwereke. abatezi b'urugo byorora ibibazo. Umva, mfasha hano nkwereke, Uyu mfasha uyu mwana. mukobwa koko. Nawe nkubaze, waje mu rugo rw'abandi kubaza iki? Ntabwo bikureba. Wambira mu rugo. Umva amadata, twubahane, twubahane. Mvira mu rugo. Umva, byibuze mwubaha. Twubahane. Byibuze Aha ni mwubaha. iwanjye. Udasanga twitinda kavamo, udasanga twitinda kavamo. Ikavamo. Udasanga twitinda kavamo. Yewe, ubu se ni iya Ihangane, mbere gira yabakuyemo? amakenga. Ubu ni iya mbere yabakuyemo. Ibyo ntabwo bikureba, ariko hari izo wankuriyemo. Wowe. Hari izo wankuriyemo. Satani. Hari izo wankuriyemo nyine. Mvira mu rugo. Ase, uyu mukobwa kumushinja satani n'uburozi yageze Reka nkubwire. Yigeze Ibintu akura. Ibintu yankoreye, ntabwo nakugirira ishyari. Ishyari se, ishyari mufiki? Niba atari ishyari, ni igiki? Usangiye umugabo. None Mbese umugabo ko Kuki- mutabana se, umugore ushaka? Okay. Ugarutse kongera Oya gato, umugabo murabana? Oya, duce amazina. Muraheruka. Umugabo ko mutabana ushaka? Oya, muraherukana. Kasobanure, vuga, vuga. Ko nshimye ko wavugaga ko iyo ndanyibeshyera umugabo wawe, ukabyemera neza ko dusangiye umugabo. Ehehe. Umugabo abana n'umugore. Ntabwo. Simwasezeranye? Njye twarasezeranye. Mbese wowe kamubaze, kuba uri habara birashoboka? Ah, ah, ndekura. Kuba ya ukamubwira mbabarira n'urwanda. Mu rugo. Bara n'urwanda, sibyo? Uyu Nabwira mukobwa mu ushaka gusanga twitindeye ikavamo ikakubera ibibazo. Ariko ye. Ase ubundi wowe wahamagaye umuntu agutenda, mugakemukana ibibazo bikarangira? Yewe nababwiye ngo ko mwe mufite ikibazo mu muhamagara. None se waje kumureba iyo umuhamagara? Ndinda muhamagara iki kandi ahaba amazi, kandi itike yahangeze anyifite? Ahubwo wari kuba waguzemo amayinite ukamuhamagara. Wagutegera arakubwira ngo genda ujye mu rugo, ngo umugore arahari. Mada, iyo umuntu ashaka kubwira umuntu ibintu neza, bimubwira amureba. Nuko niwo wabonye se cyangwa ngiye? Wowe wabuze ukuntu Noneho muhabonana. nibyo washakaga kubibwira. Mbese kanywere Nta nubwo wenda yamuhamagaye None se, bakabonana, bagahora ahandi atari iwawe. Muhamagare, muhamagare, ariko umvire mu rugo n'ubundi mujya guhura yewe. Niba Mwateraniye. bikubabaje wowe, ukaba wumva ko ubabajwe no kuba ndi mu rugo rwawe, madamu. Wambabara. We Reba muhamagare. guteza akavuyo mu baturanyi, sibyo? Reba guteza akavuyo mu baturanyi. Ubu se umuntu uri kukubona? Reba, areba ababyeyi bandi baritekeye mu gitondo, Umva. guteza akavuyo. Imbere y'umuryango. Murimo muranantera n'isereri, mumbabarire. Se twaguteye inda? Serere se ndagutenda, wajya ugasanga umugabo wawe guteye. Ko numva wababaye cyane, Ese madamu? neza ko ari umugabo wawe? Eh, none nakubajije Njye ngo namubajije Imitungo rero. igihamya. Ubonye umugabo wanjye yarabonye akazi ameze neza, wari waramuca akajuru. Kandi muko witonde, kuza mu rugo rw'abandi gutyo ntabwo ari Ugarutse sawa. gukora iki mu rugo rwawe? Umva, nakubwiye ngo niba ushaka Nyamara ibintu ntabwo mbyivangamo, ibintu byanyu ntabwo mbyivangamo. Ntabwo nshaka. Ibintu byanyu ntabwo mbyivangamo. Ntabwo ngushaka. Ibintu bya se muko va mu rugo rw'abandi. Mbere imbere Mbabarira. y'umuryango. Mbabarira. Ndaza ikigenda. Ibintu byanyu ntabwo ndi bubyivangemo. Mbere imbere y'umuryango vuba. Niba waje mu rugo rutari urwawe, wakigendeye. Kameze gusa ngufite inda. Wakigendeye. Kubita n'iyo nda yawe. Reka nkubwire. Barawukutana n'iyo nda yawe. Nanjye nubwo ntwite, ntabwo wiboneye. Uratwite ye, genda mbere mu rugo. Uzabaze, ntabwo wamfatira nuko. Umuryango ujya kureba uwo mugabo wayiguteye, mubivuganeho. Muko fata telefone umuhamagare, muvugane birangiye. Ese ko numva ufite ikibazo cyane, wamuhamagara? Ni kukugira inama, nta nimero ze mfite. Baziguhe, baziguhe. Kuziguha bisaba iki? Urazizi se? Baziguhe. Urazizi se? Nuko ye, ubwo rero uragiye uricara uritora, uragiye uricara uritora ngo baguteye inda ntushaka. Ubu nawe wari wicaye impanga eshatu. uzi ko basigaye bitungiye akamarayika. Cyane. Utunze wenyine. Ase ikibazo, iyo nda imaze igihe kingana gute? Ibyo ntabwo bikureba ko Ariko ntabwo. tujye dufatirana ihene igiye Uyu beba. muntu kuva batandukanye Dufatana ihene igiye hashize beba. nk'imyaka 2, kandi abizi neza iyo Bureza ari mu ndaya. None se hari indi imara imyaka None 2, se madamu? inda yawe imaze igihe kingana Hari indi imara imyaka 2. Nabyibaze. Hari indi imara imyaka 2. Byibaze ko rero uwo mugabo atari uwawe wenyine, kuko nta ndi imara imyaka 2 yakubera. Ariko umugabo kuba yajya Umwana yajya agenda. yajya ku ruhande akajogora nabyo ni ibintu mu rugo byumvikana. rwanjye uje kumbwira ngo baguteye inda Arega kuko bayigutere simazi. Wowe hamagara umugabo aho mwahuriye, aribo mukomereza gahunda, sibyo? Tureke kwiteranya n'abantu, sibyo? Nyumva nka musaza wawe. Tugenda ubwo ngo werekeze. Oya. Wowe ase. Winkoraho, urimo uranira isereri, niko nakubwiye. Yego, noneho mu kanya ndazana imyuko n'ibimamiyo. Watinze. Ndakubita ahubwo, ndagukubita. Nyakubitana n'iyo nda. Nusanga nanjye nacitse amaboko, ubwo ubinkubitanye. Iyi sawa. Uyu mukobwa afite Ndagukubita kandi n'agasuzuguro. Kabi cyane, adasuzugura se. Urugo rw'abandi uri kuvuga gutyo. Adasuzugura. Urugo rw'abandi ukavuga gutyo. None wowe uri iwawe, wowe Oya, uri si iwawe. iwanjye, ariko byibuze ni kugira ngo bakemure ikibazo. Dukemure ikibazo se? Wowe uri Sibyo? mudugudu, uri Ariko se mudugudu ra. Ubu kuba nageza Abanyamakuru ahubwo se ninde wamutumiye? Aho we watumiwe nande? Wowe urasigara. Oya, we watumiwe, uyu mukobwa afite n'agasuzuguro. Ahubwo se Watumiwe nande wowe? Wowe watumiwe nande se mbere? Oya, njyewe ibi bintu tubice birangiye. Urajya gushinja umugabo w'abandi inda, uyu ni umugabo. Uwo ni umugabo. Nanjye rero nakubwiye ko nashaka umugore, nshaka umugabo. Noneho hamagara uwo mugabo muhure birangire. Wamuhamagaye wowe, ko numva ariwe bibabaye? Njyewe mfite ikibazo, njye banteye inda. Nanjye yo nta kibazo mfite kuko We baguteye inda, ariko urabizi. Dore inzira ngiriye. Ama- Genda ariko. Uranjyana he? Uranjyana he? Wanzanye. Nyamara uyu mukobwa Warakaye se? Turamuhamagariza irondo rimutware. Watinze. Kuko ngewe bampamagaye bambwira ngo ahangaha habaye ibintu by'intambara, waje guteza akavuyo mu rugo rw'abandi. Nawe rero igihe wahereye wibaraguzwa, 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 uvuga Wibaraguzwa. Wakabaye Mwagiye Aha ni iwawe se? Wese ni iwawe. Mwagiye aha ni iwanjye. Ni iwawe, ni iwawe. Kandi ari Njye reka nkwereke. Niyo mpamvu nanjye Njye naje nabikubajije. kubafasha kubunga, ariko ndabona adashaka kunyumva. Genda mbere mu rugo. Niyo mpamvu nanjye nabikubajije. Ubundi urashaka iki? Ubundi uyu mukobwa ngiye sinakivanga no mu ntambara ze. Niba nagukubita, ari niwe uba uteje ibibazo. Gukubita kandi. Wakibeshye se? Uyu mudamu arakujwibura. Uyu mudamu ureba igare afite, arakujwibura. Ibyo biramureba, igare se niryo rikubita? Abaye nka data. Sinivanga mu ntambara zanjye, sinivanga mu ntambara zanjye. Ntaho mvuye. Uyu mudamu nagushyikira akagukamata, uraburana iki? Wakitahiye. No, no. Mbabarira. Imbere. Wambabarira ukitahira. Twubahane, twubahane. Wambabarira ukitahira, ukazagaruka umugabo ahari. Yose nanagushaka ahangaha. Wambabariye, wa mukobwa, wambabariye wa mukobwa. Mu muryango. Mbabarira wirwa n'uyu mbabarira wirwa n'uyu mubyeyi uri mu rugo. Mbabarira, mbabarira, mbabarira wirwa n'uyu mubyeyi. Mbabarira, mbabarira igende, mbabarira igende, mbabarira igendere wirwa n'uyu mubyeyi mu rugo. Mbabarira wigendere, mbabarira, ndakwinginze. Uyu mubyeyi reba umujinya afite, uyu mubyeyi reba umujinya afite. Reba ngo reba ikoti nyaraye iki, uraryashaka kurwana. Wambabariye, wambabariye, wambabariye koko. Ubundi wowe waje uturuka he? Wambabariye. Kandi wowe nyine yazaniye ibi bintu byose. Ndetse uriya mubyeyi urabona muri mwumvikane iki? Reba n'ingofero yanjye ndayitaye. Ndebera. Mva, akijijwe nuko ntwite. None se uratwite, ubu ugiye gusubira mu ntambara? Akijijwe nuko nashaka umwana wanjye abaho, nta ariko tuzabonana umunsi nabyaye, mwihorere. Hoya, byibuze wahamagara uriya mugabo mukavugana. Ati ubundi ngewe tutabisenye byagenze bite? Ntabwo bikureba nawe. Ubundi nyirabayazaniye ibyo byose ni ahubwo wowe. Ubundi waje uturuka he? Erega kuba naje kuba kimwe ikibazo ntabwo ubu se kuba mwari Udukemurira ikibazo se wari mudugudu? Nese ubu ntabwo ndi umuntu wabumva erega. Twumva Umuturanyi twumva ni iki? ijisho rya rubanda. Ijisho rya Sibyo? rubanda. Kandi n'umunyamakuru ni ijisho rya rubanda. Sawa, ngaho wakoze nawe, mvira. Winere icyo. Ako ntukarakare, sibyo? Tuganire, byagenze bite? Tuganire iki? Mbabara, byagenze bite? Ntacyo kuganira. Byibuze tumenye n'ikintu twera tugufasha, n'umugabo tumuhamagare tumenye ukuntu twabitunganya. Ubundi ngiye nanjye kureba umugabo we n'umugore, ntawe nashakaga, kuko harangiye nahavuye kubwo gushaka amahoro. Ariko niba yaranteye inda, agomba kwirengera ingaruka za buri kimwe cyose. Sinshobora kurera umwana nzi neza ko afite se uri kwidedembya hanze ngo mvunike njyenyine. Isa arya uko bwije n'uko bukeye akaryama, agomba kumurira. None se wahamagaye se mukabiganiraho, mukabishyira ku murongo? Icyo ni ikintu kigoye koko? Okay, niwe nsigaje nawe guhamagara. Kuko urabona kuri uriya mumeri ntabwo yigeze agutera inda, muzajya muhora mushwana, sibyo? Kandi kujya guteza impagarara mu baturanyi, mu babyeyi b'abandi bafite abana, bigaragara ko witwihabara. Uriya mudamu n'isezerano wamutiye mu rugo rwe, wakwiye kuba byiza wakihangana ukahamagara umugabo waguteye inda mukabivugana. Mba, ubwo igisigaye ni uguhamagara umugabo we. Wowe muhamagare, nushaka uzambwire tuzane, sibyo? Gukora iki? Ngenza gufasha gukemura iki kibazo. Nakwaje ngo uri mudugudu. Ase umenye ko umunyamakuru ari ijisho rya rubanda ko? Ijisho rya rubanda koko, turabizi. Ah, ihangane, ihangane, ndabizi urababaye, ihangane pe, ndabizi urababaye kuba uri gukubitwa gutya kandi ushobora kuba utwite koko umwana w'umugabo wawe, akaba umugabo wawe afite undi mugore. Agomba Biraryana. kumurera ariko. Ariko mugomba kubiganiraho nk'abantu bakora kugira ngo uze umutere mu rugo. Nta byo kuganira, nta n'iby'iki, nta byanga, nta bintu byo kuvuga ngo kubiganiraho ngo cyangwa kubyumvikanaho, nta byanga. Ese Zamubyara ubundi nkamushyira imyaka amurere. ufite semerewe kubyara, n'umugabo mwarabyaranye, muhaganira akaguha indezo, mukemeranya indezo ya buri kwezi. Nta by'indezo ya buri Akajya kwezi, ku ahubwo murongo. arera ibyo yabyaye. Ese ntabwo uri umubyeyi? Ntabwo uzarera umwana uzabyara? Azamuhereza umugore w'isezerano amurere. Eh, umwana wemeye kumutanga mu undi mugore? Byose si byitwa umugore. Mu Banyarwanda ngo z'uyu minsi ntabwo zoroshye pe. Njyewe nta muntu nakugira rero, ihangane utahe ujye kuruhuka. Byibuze ubutaha uzaze uhamagaye umugabo, nawe umusanga hano wenda ahari ari kumwe n'umugore, mubiganireho bikemuke. Mbasaba, ndumva naninaniriwe. Ah, ubu ntamurenze irembo. Numurenze irembo wenda. Se turi gupfa iki? Wanzanye nyine. Utanyikubitira, utanyikubitira, urangira agatwe gato nkakarinda urugomo, ibyo birakureba. Banyarwanda, Banyarwandakazi, dore iyi niyo si tubayemo, kwirwa dutabara abantu barwana, bapfa ubusa, bapfa abagabo, bapfa abana, bapfa. Yaba, none uriya mukobwa ngo ni umurozi. Njyewe misemo kwitahira. Ningira ikindi kintu menya nzamenyesha. Misemo kwitahira kuko intambara nk'izi ngizi muri uru Rwanda, muri izi karitsiye, icyo nabasaba, mukore subscribe, mukore share, muduhe like, comment, mutubwire ukuntu ibintu mubona bimeze kugira ngo tunagirane inama, dufatanye kubaka umuryango nyarwanda. Murakoze, murakarama.